Mwese muneza guhitamo gukurikira TV1 n'umwanya tubagezaho amakuru agezweho ku buryo burambuye. Namakuru agaruka ku ngingo nyamukuru zirimo kuri uyu wa gatatu mu gishanga kiri mu murenge wa Nyakariro ho mu karere ka Rwamagana. Abaturage bahasanze umurambo w'umusore bikekwa ko yiciwe ahandi akazanwaho. Abaturage bakaba bavuga ko ubaye umurambo wa kabiri uhagaragaye mu minsi itarenze itanu. N'abaturage batishoboye batujwe na leta mu mudugudu wa Gitwa uri mu murenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke baratabariza inzu bamaze imyaka itanu batujwemo zituzuye none ngo zikaba zarashaje imbura gihe. Abaturiye n'abari mu isoko rya Juru riri mu karere ka Bugesera bo baravuga ko babangamirwa no kuba bakorera ubucuruzi bwabo hasi kubera ko igice kinini cyaryo kidasakaye. Hanze y'u Rwanda ho ubuyobozi bwa Congo Kinshasa bwatangaje ko abantu 70 barimo abasirikare bishwe n'abantu bitwaje intwaro mu gitero bagabye mu gace ka Kinsere kari mu birometero 100 uvuye mu rwa mukuru Kinshasa. Aha! Abantu bakugira ko hari ibyo udashoboye. Nagira ngo mubyire ko byose birashoboka. Yumvise kakajwe kakubwira kati irekure. Alo, metanenge. Ya baba baba, inka zarembye pe. No. Hari abakeka ko kuba bari kure. Business zihagarara. Irahebeba. Urifuza kuruhuka uguwe neza hamwe n'abawe? Irekure. Ha! Ngo bagutera isoni? Ahubwo gahunda za ufite uyu munsi ni zihe? Irekure! Na bando zose za MTN kuri 4G. Kanda subscribe. Duhurire online. Ikaze kandi mu mwanya tubaramburira amakuru agezweho twabateguriye yugiye kuyabagezaho ndi pisa agahozo. Amakuru ya none tuyanzikiye mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda twabigarutseho mu ngingo nyamukuru ko kuri uyu wa gatatu mu gishanga kiri mu murenge wa Nyakariro ho mu karere ka Rwamagana. Abaturage bahasanze umurambo w'umusore bikekwa ko yiciwe ahandi akazanwaho. Abaturage bakaba bavuga ko baye umurambo wa kabiri uhagaragaye mu minsi itarenze itanu. Dukurikira inkuru ku buryo burambuye twateguriwe na Dieudonne Nshimiyimana. Yaba umurambo abaturage babonye muri iki gishanga cya Rususa kiri mu kagari ka Gishore mu murenge wa Nyakariro wa karere ka Rwamagana ku cyumweru tariki 14 z'ukwa karindwi uyu mwaka w'2024 se n'uwahasanzwe mu gito wa gatatu tariki 17 nyuma y'iminsi itatu ngo bigaragara ko uburyo bapfuyemo ari bumwe dore ko aho uwa mbere yabonetse ariho n'undi yasanzwe kandi ngo bose babaga bageretswe w'amabuye baramujyanye bahita bamutsindagiramo hari yaborosa h'ibyatsi bamubonye amaguru ari hejuru akaguru kazamutse hejuru nyine ibuye bari bararihambiye nda nyina bimeze bite namubonye hangaha gutye niba ari ikintu cy'ikinyundo bamukubise urabona isura ntiwayibona ngo yimenye yararigaramye mu hari yifashe gutye nyina ni yari iryo buye yari rihambiye muri supanete bigaragara ko uko wa mbere yapfuye bamugeretse hebuye no burira cyahari n'undi bari mukuyeho bose babishe kimwe bigaragara ko babishe kimwe. Muri iki gishanga iyi mirambo iri gusangwa hari inzira nyabagendwa yewe niyo uraranganyije amaso ubona ingo hafa wu ari nabyo abaturage baheraho bavuga ko babaye bariciwe aha hatabura n'induru yaba yarahavugiye bagakeka ko bazanwa mu ijoro bishwe dore ko bose kubababonye ngo nta n'umwe uzwi muri aka gace kuva muri 90 ntuyaha kugeza na n'uyu munsi ubu nibwo bwa mbere habonetse imirambo tutazayituruka n'umwana yavuze induru y'inorogora ku buko niho ntuye bigaragara n'abantu baturuka hirya badutwerera kuko hana kigifunze n'ikinini wenda harimo n'abandi ntabamenya nuko ariko ari akari abantu banyamubagiye kwahera ubwatsi bwo kwenga ariko hanaho hose yemwe no hagati babasha kuba iyo minamba ko yagezwamo bigaragara ko hari imodoka ibazana bakamukuramo bakamujugunyamo hariyo baduteye impungenge muri kureba mukabona murabazi nta muntu bazi kuko amasura ari kuba yarahindanye ngo bana bamenye n'imitwe kuko rero nta muntu bazi muri nsanze bamushyize muri shitingi nubwo ntabashe kumurako sabi umunyamabanga nshingwa
Kariro Muhoza Théogène ku murongo wa telefone yaduhamirije ko uyu murambo wasanzwe muri iki gishanga ari uwa kabiri mu gihe kitageze no ku minsi itanu. Yego ni uwa kabiri ndi twamubonye ku cyumweru nabwo muri kiriya gishanga muri ari amazi. Abaturage bo twabahumurije nabo tubasaba kongera kuba maso, dusaba n'inzego dukorana kuva ku mudugudu Masibo Irondo ko twongera kuba maso tugakurikirana buriya uwabikoze yabikoze muri iyi minsi ya kampeni avuga ati abantu bose bahugiye muri kampeni reka mbace muri ho. Ariko tunongera kubabwira ko bagomba kugira amakenga yaba imodoka yaba umuntu ugenda n'amaguru batazi yaba no mu masaha akuze ko n'Irondo n'ubwo wenda ryibana hari abaturage hari imyaka y'abaturage hari babonye ko nta myaka yari igishanga ari umuhanda utambika naho bakwiriye kujya baba maso bakareba ko nta muntu wakisha ngo abe yahashyira umubiri nka kuriya. Ubwo twakurikiranaga iyi nkuru urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwari rwatangiye iperereza. Amakuru atangwa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Nyakariro avuga ko yaba umurambo wabonetse ku cyumweru wahise ushyingurwa ndetse n'uyu wagaragaye none byanzuwe ko ugomba guhita ushyingurwa kabone n'ubwo imyirondoro yabo bombi tutayitangarijwe ngo yari itaramenyekana. Dieudonné Nshimiyimana, TV One. Arakoze cyane mugenzi wacu Dieudonné. Naho mu gihe hari abaturage bafata abajura bakabakubita ndetse bamwe bikabavira mu rupfu, abanyamategeko baragira inama abaturage kubicikaho kuko ngo ukubise cyangwa se akica umujura biryozwa, icyakora ngo iyo bigaragaye ko yabikoze yitabara niho atabiryozwa. Daniel Dushime Muremyi arabitugezaho mu nkuru yaduteguriye. Muri hari iby'abaturage bakora rimwe na rimwe bafasha abajura ugasanga bihaniye cyangwa se bakoze n'ibindi bikorwa bihanwa n'amategeko bibwira ko ari ukwitabara ariko atari byo. Uwo ni Maitre Yamurage Felicien akora ubwunganizi mu manza z'inshinjabyaha. Ibyo arabisobanura mu gihe mu bice bitandukanye by'igihugu hari abaturage bagaragara bakubita abajura akeshi, abaturage bagasobanura ko bitabaraga cyangwa se bari bari kurengera imitungo yabo abo bajura bari bibye. Urugero rwa vuba nurwo mu karere ka Muhanga mu murenge wa Kabacuzi muri santere izwi nko mu Gasiza, hari abaturage bafashe uwitwa Bineza bashyira hasi baramukubita bamushinja kwiba inkoko. Hafi yaha mu kagari ka Ruhina mu murenge wa Kiyumba, urwego rw'ubugenzacyaha RIBU rwateye muri yombi abagabo babiri bavuga ko bafatiye umujura mu murima akabarwanya bakamukubita nyuma bikamuvira mu rupfu tariki ya 10 y'uku kwezi kwa gatandatu muri umwaka wa 2024. Babanwe ngo ntiryibye. Uretse mu karere ka Muhanga mu mwaka wa 2023 mu kwezi kwa gatandatu, Tivina Ruedo wano byageze mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza mu kagari ka Gahombo bisanga abaturage bisha umujura wari wabateye atobora inzu. Icyakora ababikoze batawe muri yombi n'urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIBU nyuma bahita barekurwa. Uko niko mudugudu yasobanuraga icyatumye abaturage bica umujura. Abaturage bahuruye baritabara baje uwo mujura bamusanga aho ngaho baramukubita. Izo ni ingero nke muri nyinshi z'abaturage bagiye bagaragara abakubita cyangwa bakica abajura. Ku ruhande rwa Maitre Yamurage Felicien abagira inama yo kureka gukubita abajura kuko gukubita umujura kandi wamaze kumufata bigize icyaha. Ikintu rero twita kwitabara giteganywa mu ngingo ya 86 y'itegeko nimero 68 agakoni 2018 ni iryo ku itariki 30 z'ukwezi kwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Muri iyo ngingo rero ya 86 basobanura icyo kwitabara ari cyo. Muri hari iby'abaturage bakora rimwe na rimwe bafasha abajura ugasanga bihaniye cyangwa se bakoze n'ibindi bikorwa bihanwa n'amategeko bibwira ko ari ukwitabara ariko atari byo. Maitre Yamurage Felicien arakomeza asobanura ko icyakora hari ubwo ushobora gukubita umujura cyangwa ukamuhitana ntubihanirwe. Hari ukuba waba wirwanaho, hari ukuba waba urwana ku bandi, wenda ashobora gusanga hariya igisarasi wenda gifashe gishaka gufata umwana ku ngufu
nkagikubita cyangwa se nkakigirira nabi nyimukuraho ushobora kuburwana ku mutungo nabyo biremewe buriya ariko hejuru y'ibi byose maze kukubwira itegeko riteganya ko uburyo wakoresheje bugomba kuba nibura buhwanye nubwo nguwo wundi wirwa wari uguteye yari afite kwiba ni icyaha gihanwa n'amategeko ndetse no gukubita no gukomeretsa no kwica uwibye nabyo bigize ibyaha icyakora ubikoze igihe atabihanirwa gusa ni igihe yitabaraga atabara abandi cyangwa se arengera imitungo kandi nabwo akaba afite ibimenyetso bibigaragaza ariyo mpamvu uyu munyamategeko agira inama abafata abajura kujya babashyikiriza inzego z'umutekano aho kugira ngo babihanire Daniyeli Dushimu Muremyi TV1 namakuru ya TV1 mukomeje gukurikira umwana yasanga kuri YouTube ya TV1 Rwanda mu gihe hakunda kumvikana hamwe na hamwe abaturage bashinja abaturanyi amarozi abandi bakanabahohotera inzobere mu mategeko ziragira inama abaturage kwirinda ibi bikorwa kuko ngo bashobora kwisanga aribo bari mu cyaha bagahanwa n'amategeko nk'uko tubisanga mu nkuru ya Kamere Ndikumana gushinja umuntu amarozi ahenshi mu byaro abaturage usanga babikorera uwo bemeza ko ari umurozi ibyo bigafatwa kuko n'abantu benshi bamwe bakamwirinda ku buryo nk'iyo hageze umuturage upfa atazize indwara izwi cyangwa se urundi rupfu usanga hari abahita babishinja wa wundi wahawe izina ry'umurozi ibi bituma hari abaturage batera abo bise abarozi hamwe bakabatwikira ahandi bakabasenyera babashinja kubarogera dore nk'aba bo mu murenge wa Rweruho mu karere ka Bugesera bafite umuturage bamaze kwemeza ko ari umurozi baturanye ikibazo dufite n'icyo umurozi utuzengereje mu mudugudu no mu mwisibo no mu kagari urumva ko icyo kibazo twakigize gutyo nk'abaturanye biwe nyine yaraje akora umwana kunda utwite iwanjye amukoze kunda ahita asara kandi ubwo aza mu rugo twebwe ntitwaduhara ariko abaturanye baramubonye mbega arabikora n'ahantu atabikora afite ibintu by'isharaza afite ni no kuroga ku isharaza akahira hano nk'imiyenzi kandi afite n'ikimenyetso nimba byohereje kuvuga bivugaho byavuye nkura mukojeje bundi byaze bivuga ngo ngicyo cya gicecu cyo kwa Aroni ngo ngicyo urumva ubwo urumva ni byiwe biba bivuzaho bivuye kuko iyo bamukanze bakamukanga arongera nimba ajya ahantu akabitsirika bikongera bikavamo nanamubwanije namubwana ariko kuko numva bavuga ngo uraroga ati rwose ni ukumbeshya ntago ndoga harimo nk'umurozi atubangamiye hano muri uyu mudugudu wa Ruzo twebwe nuko ubwo ngubwo baraturaza twagera nk'aha ugasanga nk'umwana wawe wamusize ku mbuko ugasanga arapfuye tukayoberwa kuko hari n'igihe na nijoro baramugutukana kanga kiruka akadutera imiti akaducika kandi biranavuga n'uwo yabihaye ugasanga arasaza bikivuga naho bituruka reba nk'amafaranga araza agafata nk'umwana nk'uyu ngo ufata amafaranga ugende ujye kugura irindazi umwana yayatora ubwo nuko nyine rugahita ruhuriramo gutyo yahera ku mwana w'umwana we rwose twaramukinguye kandi ati nubwo umwana mugupfa ko ati nubwo pfuye nzizi iwacu ni mama yabinkoreye urumva abana bo mu murenge wa Bumbogo ho mu karere ka Gasabo baherutse kwigaba ari abaturage benshi batera urugo rw'umuturanyi bitaga umurozi bemeza ko hari umwana w'umuturanyi yaroze gusa inzego z'umutekano zirahagoboka kandi ikintu kitwemeza yuko yaboze nuko atigeze atabara umuturanyi we nyamara nubwo aba bantu bitwa abarozi nta gihamya abaturage babashinja baba bagaragaza none se ubundi byemezwa ryari ko umuntu yaroze undi twisunze umunyamategeko Maurice Munyentwari maze asobanura ko amarozi yemezwa gusa iyo habayeho gupima uwarozwe uyu muntu birazwe kuko aroga ngo birazwe abantu bose barabizi ko ari umurozi ikizavuga ko ari umurozi ni uko bazamufatana igihanga bakamufatana ikintu nabwo kukimufatana ntabwo bihagije bazajya no kugipima muri laboratoire babyemeze kuko icyo kintu ari uburozi noneho kandi icyo kintu kikaba ari ikintu cyagira ingaruka ku buzima bw'umuntu ndetse uwo wakimwaye akaba yarabizi neza ku cyo kintu kizamuhitana cyangwa se kizamwangiza so ubwo nibwo burozi rero Maitre Maurice agira inama abaturage bagirira nabi aho bita abarozi kuko ngo mu gihe bitasuzumwe n'inzego zibishinzwe ahubwo abaturage bashobora kwisanga aribo amategeko yahannye hari ibintu byinshi bikunda kuba mu biturage wenda mu mujyi ntabwo bihaba cyane bishingiye ku bintu bimeze nk'ubumenyi buke ugasanga abantu nk'umusozi hari umuntu bizwi ngo umuntu araroga buriya muri buri gace abazwi nk'umuntu bizwi ko aroga
so akenshi ugasanga no umuntu nigeye banamuhohotera hari nabo rigeze kumva ngo babatwikira cyangwa se bakarabatera nk'amabuye ku nzu zabo ahubwo nibo bahindukira akajya kubarega kuko ibyo barimo kumushinja na ni ibintu bidabiraho ngaho bidafite support y'amategeko mu gihe we kumukorera urugomo kumukubita no gukomeretsa kumukwangiza imitungo ye ahubwo we yabiyoberegera bikagira te bikabyavamo ingaruka tubwire abantu rero yuko amategeko kugenda ku bintu byanditse biri kirya ibintu by'ubupfumu kuvuga ngo ngiye ngo nagiye ngo kuraguza barangira ngo ramuntu ngo ni ukurogera ibyo bintu rwose abaturage beza tubwire kugira ntibibaho none nabikora aribyuza gukurikirana aho gusange wowe ni wowe ugiye kujya mu butabera bagukurikirane wa muntu we araho kuko icyo amategeko y'ituburozi ni ikintu nk'uko nabivuze gifatika gipimwa kikaboneka muri laboratoire usibye kubangamira uburenganzira bw'ubiswe umurozi bikunze kuba mu byaro ibingo binagira ingaruka ko bakomoka ku muryango we nk'abana be bagahabwa akato ibyabagiraho ingaruka mbi z'igihe kirekire zishobora gukurikirana uyu muryango Camille Ndikumana TV1 Kamira rakoze reka twerekeza amakuru yacu mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda abaturage batishoboye batujwe na leta mu mudugudu wa Gitwa uri mu murenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke baratabariza inzu bamaze imyaka 5 batujwemo zituzuye none ngo zikaba zarashaje imburagihe mugenzi wacu Peter Clevanise y'Imana yaganiriye nabo bagiye batubwira ngo tuze kuzibamo kwanje nari impazi Babwe subu muranzana mu bintu by'ibihomo mwamanjuje mukazikora neza. Ngo ho yango ntago ngo tugomba kuzikora neza. Izi nzu uyu muturage ari kuvuga ni inzu zatujwemo imiryango igera kuri 12 aha mu mudugudu wa Gitwa mu kagari ka Huru mu murenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke. Ni inzu zatujwemo abaturage baturutse mu bice bitandukanye by'umurenge wa Muhondo barasenyewe n'ibiza abandi bari batuye ahashyiraga ubuzima bwabo mu kaga. Uvuga ngo nge yahane nari ntuye bankuye nari ntuye hagati y'imigezi imigezi yaruzuraga buri sagonda nyina no kuvuga ngo bizabya ari byadusenyeye uko bigaragara ni inzu zubatswe ntizasubirizwa ndetse n'izinateye umucanga cyangwa se sima uko mubona inyuma ni nako imbere hameze nge ubundi nari naranze kubizamo kubera uburyo nabonaga bimeze babinzanyemo ku ngufu inzu nari ntuyemo bayimpirikira hejuru ngo ninze mu nzu ngo banyubake yaruzuye nuko bayinzanamo guco ari ibihomo aba baturage batujwe muri izi nzu babwirwa ko ibindi byo kuzikurira amasuku bizakorwa nyuma bazirimo ariko barategereza baraheba nimwe muzabyikorera nuko rero nkavuga tese ubu umubyeyi yemeye kunyubakira abona mfite imbaraga ku buryo neneho ngiye ibisigaye nabyikorera aba baturage baravuga ko imyaka irenga 5 ishize inzu ntacyo zirakorwaho nk'uko bari babisezeranyijwe inzugi zikingishije izi nzu nubwo mubona zishaje n'abaturage nabo bazishakiye birwano kugira ngo babe muri izi nzu cyane ko bazitujwemo nta nzugi zirimo baratubwiye yango nituze bazabikora nyuma tubaye ubwo rero baratubwira ngo twuge twari dufite tube tutuzanye dudufasheho noneho rero ibindi bazabikora tubaye ubwo igiteye impungenge aba baturage ngo nuko izi nzu hari zatangiye kwangirika bitewe n'uko zitakurewe amasuku ngo ashyirweho sima cyangwa umucanga bakavuga ko zititaweho aba baturage inzu zabo zagwa ugasanga barahombye na leta idasigaye zizahirima gute nase zidahirima amazi arashushuka ku mabati kandi urabona n'icyondo nubona nase wowe ntubibona yiguye amazi ku mabati aturukira nari kuri fundasi namara kugera muri fundasi namara kujya muri fundasi bizabagese se uko baziho bazihoma we bagashyiraho umucanga we Bwana Gasasa Evergiste uyobora umurenge wa Muhondo mu karere ka Gakenke mu kiganiro yagiranye na TV na Radio 1 yabwiye ibi bitangazamakuru ko aba baturage bagiye gufashwa inzu zabo zigakorerwa amasuku ndetse zikanubakwa neza zikarangira nk'uko bari babisezeranyijwe rero turakomeza kuganiriza nabo ya baturage kugira ngo turebe ko ziriya nzu zirushaho kuba nziza kurushaho ariko ubwayo ntabwo umuntu yavuga yuko ari inzu nziza ariko nibura iri nzu umuntu imbeho iri nzu umuntu izuba ibikorwa byo kuzitaho no kuzisana tuzakomeza tugende tube aba baturage batishoboye babwiye TV na Radio 1 uko bakabaye bariyizurije izi nzu ariko bazitiwe no kutabona ubushobozi kuko bamwe barya ruko bagiye guca inshuro mu kwa rubanda nyamara kandi ngo nayo babonye bakayahahisha ntibasagure ayo kuba batunganya izi nzu neza tutunzwe no kujya guca inshuro
kujya tuvuye hanze kwaba tutagiye yo tukabwirwa tukaburara. Peter Clevanize Yimana, TV1 mu karere ka Gakenye. Amakuru ya TV1 tuyakomereje mu ntara y'Iburasirazuba aho abaturiye ndetse n'abaremye isoko rya Juru riri mu karere ka Bugesera bavuga ko babangamirwa no kuba bakorera ubucuruzi bwabo hasi kubera ko igice kinini cyaryo kidasakaye. Mugenzi wacu Savio Kwizera yaganiriye nabo maze ategurira inkuru ikurikira. Ukigera mu isoko rya Kabukoba mu murenge wa Juru ntiwabura kubona ko ari isoko ryitabirwa cyane kuko ari isoko riremwe n'abaturage mu mirenge itandukanye y'akarere ka Bugesera. Ni isoko risakaye igice kimwe mu gihe abandi batari bake bakora ubucuruzi bwabo ibyo bacuruza birambitse hasi byaba ibiribwa cyangwa imyenda. Iba abaturage bakabiheraho bavuga ko bibabangamiye. Isoko ni ritoya ntabwo rihagije ahubwo urabona ibyo byandagaye hasi nta bufasha buhari nta kuntu bimeze ni ivumbi gusa. Ego ko mana yanjye nuko dukorera ubuvugizi natwe tukajya tujya turi mu nzu tukicara kugira ngo izuba leta zose ari twicare ukuntu byatwishe tujye kuma kandi hateranira abantu benshi imirenge yose ikunda kuza hano kandi twirirwa ku zuba ari twica ndureba abangaba ari uruzasakaye hano izuba ribariri kunyica imvura iri kugwanda nyagirwa darabaranyo bakorera yazasakaye. Usibye igihombo baterwa no kuba imvura iguye hari byo yangiza bavuga ko nibyo bacuruza bishobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuntu bitewe n'umwanda biba bifite uturuka ku kuba bacururiza mu mucucu. Hari yababonye ko imyaka nayo ibiri hanze kandi ibintu by'ibiryo ntabwo biba bigomba kujya mu mikungugu mwiriya wabonye. Batugire neza bahubaka kuko bitubera imbogamizi ikomeye cyane kandi natwe izuba riratwica n'imvura ikatunyagira. Imvura iguye imivita ijyana ibyo twatanditse hasi natwe ikatunyagira tukaburaho twugama mu gihe cy'izuba ratwica use ni muri ako twabize ibyunzwe. Barifuza ko isoko rya kwagurwa ku buryo gice kinini kidasakaye nacyo cyakabaye gisakarwa. Zibwatubwiye yuko bazubaka turacyategereje nago turamenye uko bimeze. Cyo twifuza nuko naha bahasakara muzagura isoko ribe rinini twese tujye tubona aho dukwirwa. Mu ijwi ritari rimeze neza umuyobozi w'akarere ka Bugesera Bwana Mutabazi Richard yavuze ko amagingo aya nta giteganywa kuri iri soko kuko riri mu yandi menshi agenda avugururwa bityo ko hazarebwa ko ingengo y'imari igenda iboneka naryo rizavugururwe. Ubu ntabwo mfite umwihariko w'iteganywa ariko isoko ni kimwe mu bikorwa remezo ntabwo yari yabonyine bikenewe ni henshi amasoko akenewe ubu ni ukugenda tureba ingengo y'imari kuyibonera. Ubwo ni biratekerezwa hano kuko ari ikibazo cy'ingengo y'imari. Isoko rya Juru riri mu kagari ka Kabukoba mu karere ka Bugesera riremwa n'abaturage mu mirenge ya Ririma, Mayange, Nyamata n'ahandi mu karere ka Bugesera utibagiwe n'abaturuka mu mujyi wa Kigali baje kurangura. Savio Kwizera, TV1. Arakoze cyane Savio. Tugaruke mu ntara y'Amajyaruguru mu makuru yacu aho hari abaturage bo mu turere twa Burera, Rulindo ndetse na Gicumbi basaba guhabwa ingurane y'imitungo yabo yangijwe n'ikorwa ry'umuhanda base Gicumbi Nyagatare. Bakaba bamaze imyaka itanu barasinyiye amafaranga y'ingurane ariko ngo n'ubu ntibarayahabwa. Ni mu nkuru ya mugenzi wacu Peter Clevanize Imana. Bazanye imashini bamaze kuyizana bakora umuhanda wa kaburimbo uvuye base Nyagatare. Abaturage bo mu mirenge ya base na Cyungo mu karere ka Rulindo nabo mu murenge wa Ruhunde mu karere ka Burera ndetse no mu murenge wa Miyove mu karere ka Gicumbi nimo bavuga ko bamaze imyaka itanu basaba ingurane y'ibyabo byangijwe n'ikorwa ry'umuhanda base Gicumbi Nyagatare. Barangije hanyuma rero baza guturutsa urutambi baruturukije hano hepfo y'inzu yanjye biba ngombwa ko umusozi usandara. Aba baturage bavuga ko bamwe amasambu yabo yangijwe n'ikorwa ry'uyu muhanda ku buryo byabateye ubukene cyane ko bamwe aho uyu muhanda watwaye ariho bari batunze. Harababwiye TV na Redo wa nuko babariwe amafaranga arenga miliyoni umunani n'ubatari babona nk'ingurane y'ibyabo byangijwe. None twategereje ubwishyu turayahe kandi twarasenye ibyangombwa byaho barabijyanye yenda guhirima burundu. Ntawe bari bakubariye angahe? Bari bambariye miliyoni umunani na magana atanu ntazo rwose ubu twarategereje baje baratubwira ngo biri mu nzira ngo biri mu nzira reka da nkanje barambarira n'ibyangombwa by'ubutaka barabijyana n'amafaranga turayasinyira ariko kujya ngo azasohoke turabibura. Nkawe wasinyiye angahe? Njyewe kubera ko yari umurima gusa nta bikorwa birambye byari birimo hari bambariye ibihumbi magana abiri na mirongo irindwi aribyo nasinyiye ariko niko karima gusa nari mfite kare kiyongeye gutyo ku kibanza ntuyemo.
uko byagenze niteri yaratubwiye ngo wasenye wese ngo azabone amafaranga hariho ubutaka batanyishyuye nkawe bakubariye angahe 2020 ubu baravuga ko imyaka 5 ishize batanze ibyangombwa byabo birimo n'iby'ubutaka basabwaga kugira ngo bahabwe ingurane ariko ngo ntabyo bahawe ni mu gihe kandi bavuga ko iki kibazo bagerageje kukigeza mu nzego zitandukanye zirimo n'iz'ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru ariko ntibahabwe igisubizo kibaye icyizere cyo kubona ingurane hazana vice mayor wa Burera avuga ko bazaturiha ibyangiritse byose kugeza ubu rero twaheze kabirabira ntago batwishye sinzi impamvu leta yadukereje kuva 2019 nta kibazo nakigejeje wakibwiye bande nakibwiye umuyobozi wa karere yaba ari n'uyu guverineri waje uriya ushinzwe gitifu w'intara naramuhamagaye bavuga ko bagiye kugikurikirana ngo batwishure ariko nta kintu na kimwe badukoreye kandi yaba ari n'uwo nguwo na nyirarugero wari uhari icyo gihe nawe narabimubwiye TV na Radio One mu kiganiro byagiranye na Bwana Imena Munyampinda uyobora ikigo RTDA gishinzwe ubwikorezi mu Rwanda yabwiye ibi bitangazamakuru ko amafaranga agombaga kwishyurwa aba baturage ku mitungo yabo yangijwe n'ikorwa ry'umuhanda base Gicumbi Nyagatare yashyikirijwe ubuyobozi bw'uturere ku buryo nta kibazo bagifite cy'umuturage utarishyurwa akavuga ko kibaye kinahari byabazwa ubuyobozi bw'uturere aba baturage bakomokamo urakoze kumbaza icyo kibazo ubwo turaza gukorana n'akarere kugira ngo tubikurikirane buriya tuge turishura gusa akarere icyo bakora baragenda bakareba tuba abantu bagomba kwimurwa bakababarira barangiza bakohereza iwacu kubyira ubu ngubu tuvuga na fayili nk'imwe TV na Radio One byahise bivugana na Bwana Mugabo wa Gahunde Maurice uyobora intara y'Amajyaruguru abwira ibi bitangazamakuru ko ajya gukurikirana ikibazo cy'aba baturage agakurikirana mu turere bakomokamo nimba batarahabwa ingurane y'ibyabo byangijwe n'uyu muhanda base Gicumbi Nyagatare Peter Crevanize Yimana TV One mu Majyaruguru y'u Rwanda tugana ku musozo w'amakuru yacu by'umwihariko havugwa mu Rwanda reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo hari abaturage bo mu murenge wa Huye mu karere ka Huye bavuga ko hagiye gushira imyaka 4 batarahabwa ingurane z'ibyabo byangijwe n'ikorwa ry'umuyoboro w'amazi aho bavuga ko ngo batahwemye gusiragira nyamara kugeza n'ubu bakaba barabuze uwabaha igisubizo ku buryo burambuye turabisanga mu nkuru ya Hirwa Benjamin Ni bamwe mu baturage bo mu murenge wa Huye mu karere ka Huye bavuga ko imyaka igiye gushira ari nahe wabo hanyujwe mu muyoboro w'amazi mu ikorwa ry'uyu muyoboro ngo bakaba baragiye bangirizwa imyaka bakabarirwa banizerwa guhabwa ingurane nyamara kugeza n'ubu ngo bakaba barakomeje gutegereza amasa agahera mu kirere batwangirije bashaka gushyira amazi hariya ruguru baturandurira ikahu indabo zari zihari barazirandura n'isina zari zimo byose bararandura ibyo nibyo nari nabashije giye kuvuga ibindi byo nari nanabyihoreye ibyo nibyo numvaga bimbabaje cyane kuko iby'imyenzi nabwo nubwo ibaraga ariko giye cyane ibyo nibyo byari byambangamiye bacukuye imiyoboro y'amazi imiyoboro ya wasake y'amazi bangiza ibishyimbo ntibanatwishyuye hano iyi mbuga yanjye baraje barayica bayishyiramo amazi ariko abari baje bari basezeranyije yuko kuko ari iyanjye nta wundi waza kuhavomesha amazi bagomba kuha akazi jyewe kuburosi ko byagenze ahubwo umukuru w'umudugudu uwo mugabo uvomesha hano yari umukuru w'umudugudu ahakaje umukuru umugore we hano hantu hateretse akangaka urabona turi umuhanda nari niwe kwakirana akazi umuntu akajya areba n'utuntu tw'uducu tw'ubucuruzi umuntu akagira nayo nayijana ukayabona baraje bakota gutya mu muyoboro baranduramo imyaka myinshi cyane ubwo noneho twajya kwishyuza bakatubwira ngo reka ngo ntago batubona kuri mashini abandi baranayabahaye ariko twebwe barayatwiye umuyobozi w'ishami rya Huye ry'ikigo cy'igihugu gifite mu nshingano kugeza amazi ku baturage wasake avuga ko abatari bafite ikibazo mu byangombwa byabo ingurane z'ibyabo byangijwe n'uyu muyoboro banazihawe mbere y'uko imirimo yo kubaka itangira abagiye basigara bakaba ari abatari bujuje ibyangombwa kandi nabo ngo uko bagenda babyuzuza bakaba bishyurwa ahubwo ikibazo kikaba ko hari n'abishyurwa ntibabimenye
ni imiyoboro yakozwe n'iyi proje yitwa AFDB Banki Nyafurika Tura Amajyambere niyo yateye WASAC nyine inkunga yo kujyana imiyoboro mu baturage. Iyo proje rero mbere yuko ihanyuze igikorwa ibanza kwesitopi y'abaturage ariko aya madosiye buriya abavanze n'ibibazo byinshi, hariho amwe abaturira ibyangombwa, hariho bajyana agasanga icyangombwa cyanditse ku mwana kumbi uyandukujeho wenda ni se cyangwa se ni nyina, ugasanga ntabwo bihuye irangamuntu n'ibihuye, ugasanga arimo maritije ntabwo ashaka kwesitopi kuko birimo ibibazo nyine nawe urabyumva. Icya kabiri bari abantu n'igihe bishyurwa ntibanabimenye, ariko bari kukubwira kukubwira ngo kuko batanyishyuye yajya kugura amafaranga yabonye ntabwo rimwe na rimwe ntibanabizi abaze ko tuzabahamagara ahari utarayabonye wenda kubera ibibazo birimo yatwegera tukamubwira tuti haraburije nk'ibi n'ibi hanyuma yayabonye tukamubwira tuti simbura kuri banki amafaranga arahari. Ubuyobozi bwa WASAC busaba abaturage bagifite iki kibazo ko bakongera bakegera ubuyobozi bw'iki kigo kugira ngo buri wese asuzumwe ikibazo cye ku giti cye, niba ari ibyangombwa ataruzuza cyangwa niba yaba yaranishyuwe ntabimenye, kuko nabo ngo bahari bajya bishyurwa hatagira ubibabwira bagakomeza kwibwira ko batarishyurwa nyamara amafaranga yabo yaramaze kugera ku makonti ya banki baba baratanze. Hirwa Benjamin, TV1 mu murenge wa Huye mu karere ka Huye. Aha niho dushyiriye akadomo makuru agezweho TV1 yari yabateguriye. Mwakoze kubana natwe, bakoze kandi abanyamakuru ba TV1. Njye mwabanye ndi Peace Agahozo, ibihe byiza.